Imana udushikanwa watanze haleluya amafaranga watanze ibyatumi watanze bizatuma Imana ikuvugira bizatuma umujyango w'Imana uguma wuguruye haleluya hakiri cyugura umujyango atari gukorera Imana mu buzima bwawe nige abanyabyaha ubazana kurenga bya Yesu nige mu bukene bwawe mu mwanya muke wavuze akazi ukavanga uzobana n'Imana uzosenga ndayihimbaza kuko yakoze ibyo mu maro byatumye Lazaro adapfa yapfuye arazuka kubera Mariya yagize akoze ku mutima wike w'Imana nta kindi kintu kizotuma Imana ikora ku mutima wayo ni igihe uzokora abanyabyaha ukabazana ku murimo abanyabyaha ukabazana mu Mana hanyuma imishatsi yawe ibyumviro byawe byose ukabikura mu hariya hita ukabikura hariya ukabikura ukabizana mu birenge byanjye mu murimo w'Imana ni ryari Yesu azagenderera mu buzima bwawe ni ryari Yesu azakwinjira mu mibereho yawe ni ryari Yesu azagenderera ubukumi bwawe ni ryari azagenderera urugo rwawe ni igihe abanyabyaha bazana ku birenge bya Yesu ni igihe uririra abanyabyaha ngo bihane ni igihe ubutunzi bwawe ubukoresha ngo Imana ikore ku mitima y'abantu bihane ndagisubiramo ni ryari Imana izogira visite nyinshi mu buzima bwawe ni ryari Imana izogira visite mu rugo rwawe ni ryari Imana izogira visite mu ishengero cyangwa mu kazi kawe muri business yawe ni igihe uzofata umwanya uririra Imana ubwira wingingira Imana ati Imana bajya abanyabyaha bajya bose bazane ngaha mu Mana bakizwe bihane ibyo utunze byose n'ibituvise ukabikoresha mu Mana kugira ngo abantu bashobore kwakira ubutumwa bwiza icyo kizotuma ugumana n'Imana cyo kizotuma ubana nayo